Ve. Hariyo ufite imyaka ingahe? 3. Ibi bintu se ndo wabikwigishije ninde? Mukuru wanjye. Mukuru wawe. Wese afite imyaka ingahe? Ntago we nyizi. Eh ntago yizi. Hariyo wiga mu wa mbere. Eh. Ubitsinda mu ishuri se? Cyangwa ubwenge bwose bwagiye mu kwigendera ku nkweto ujye ubuwanyu. Ujye ubona amanota angahe? Nikagenda nabaga wa mbere. Ubu ngubu nitujya mu rugo tukareba kuri biro yawe ndasanga utsinda. Ugiye kunyereka rero kudukora ibyo wize utuntu twose amaze kukwigisha. Ugiye kubanza unyereka kamwe. Nagushimiye ndanagushuhuje aho uri hose ubasha gukurikira ibiganiro by'urugendo TV umunsi ku munsi. Nitwa Samu Gakire, ndi kumwe na Jerry ku buhanga bw'amajwi ndetse n'amashusho. Dukomeza urugendo rwacu mu bice bitandukanye. Uyu munsi tugarutse mu gice cya sport ariko ku mpano ntoya cyane. Cameraman na scrolling abereke uyu mwana muri kubona afite imyaka 6 niwe tuje gusura. Akora sport zijyanye no kugenda kuri sketch, niwe tugiye kuganira ibintu byinshi cyane. Dado, uyu no hano? Biteze? Meze neza? Eh. Witwa nde se? Neza Silver. Eh? Neza Silver. Silver? Irindi se? Na irindi ngira nyabo neza. Silver gusa? Habineza. Silver kuri kuvuga buhoro se? Silver habineza. Habineza Silver? None se kuri kuvuga kajwi gatuye. Witwa Silver? Ufite imyaka ingahe? 3. Ndeba hariya, wiga mu wa kangahe? Mu wa mbere. Mu wa mbere primaire? Ibintu se ninde wabikwigishije? Ntoya. Witwa nde? Neza Silver. Oya, ubikwigisha yitwa nde? Muntu. Muntu. Ntabwo uzi izina rye? Muntu. Yitwa Muntu? Yitwa Muntu, niryo zina ryawe Muntu? Abaye Théogène. Eh? Abaye Théogène. Yitwa Théogène? Abaye Théogène. Ni wowe wakwigishije kugenda ukoresheje? Nuse ntabwo ubu ufite? Kubera iki si ibintu wabihise murabikunda? Nta na rimwe wigeze ugwa hasi uri kubikora? Uragwa. Waraguye. Waraguye? Uravunika? None se mama wawe ntago ajya gukubita iyo waje kubigendaho? Ntabwo njya mubita. Ninde wakugurira izo nkweto? Ni wiri. Mupfana iki muravukana? Mukuru wanjye. Ni mukuru wawe? Kumbe ni mukuru wawe wakwigishije kubigendaho. Noneho ugiye kunyereka gakoryo ka mbere. Utangira kubyiga wagendaga gute? Nyereka ukuntu wagendaga utangira kubyiga. Ugenda gufashe ku mavugo. Ngaho garukira aho garuka inaha. None se gufata firi bafata firi gute? Uno ushaka guhita ukubita agatwe hasi? Utu tuntu se buri gukatamo batwita duki? Ni amakoni. Amakoni. Umaze igihe kingana iki ubyize utangiye kubigendaho? Umwaka. Umwaka. Umwaka? Nuse uzi kudukatamo ku buryo utatugonga? Ngaho katamo turebe ngira unyereke kandi kantu. Ni muri bya bice tuba turimo dushyigikira impano zigiye zitandukanye mu Rugendo TV Talent Detection, cyangwa se harya tuzenguruka hirya no hino tugasura abana. Thank you.
Hariyo ufite imyaka ingahe? 3. Ibi bintu se ndo wabikwigishije ninde? Mukuru wanjye. Mukuru wawe. Wese afite imyaka ingahe? Ntago wenyizi. Eh ntago yizi. Hariya wiga mu wa mbere. Eh. Ubitsinda mu ishuri se? Cyangwa ubwenge bwose bwagiye mu kwigendera ku nkweto ujye ubuwanyu. Ujye ubona amanota ngahe? Nikayigenda n'abago wa mbere. Ubu ngubu nitujya mu rugo tukareba kuri biroti yawe ndasanga utsinda. Ugiye kunyereka rero kudukoryo wize utuntu twose amaze kukwigisha. Ugiye kubanza unyereka kamwe. Nugaruka twongere tuganire. Bamwita Saver. Wow, kabisa. Urugendo TV Talent Detection muri cya gice tujya mu bice bijye bitandukanye. Uyu mwana afite imyaka 6 ariko ibi bintu akora. Uranyimeshe. Ntabwo ubu ufite? Oya. Ko mbona se bino bintu biba biteye ubwoba. Umwana w'imyaka 6 kubera iki wabifashe? Ntabandi bana mwabyiganye birabananira. Twabyizo turi babe. Meme mwara bishoboye? Yee. Undi ninde? Mwaba mu birembo. Ya mu birembo no warabizi neza. Eh. Uyu mukuru wese no warabizi. Eh. Eh. Kare unyeretse bakita ngo iki? Eh? Kari yakantu unyeretse bakita ngo iki? Down. Downi? Eh. Uno nugiye kunyereka iki? Kandi gakoryo. Kandi gakoryo ka kabije. Okay. Aka kabire niko tujye kureba. Twagiye. Turi urugendo TV turi mu mujyi wa Kigali ni muri ya gahunda dusura abantu bato bafite impano tukabagaragaza kugira ngo babashe kugaragaza impano zabo bazerekeye abakunzi b'urugendo TV hari n'uburyo bwinshi bwo kumushyigikira hari uburyo bwinshi bwo kubatera inkunga zabize ibitekerezo zaba inkunga z'ubushobozi kugira ngo impano y'umwana yo kugenda kuri sketch ibashe guteza imbere uyu ni mukuru we turi kuganira harya ngo witwa Isabelle Théogène ufite imyaka ingahe Nduza 17 muri uyu mwaka. Wowe warabyigishije inkweto wazikuye hese? Inkweto nari nagurishije fone nari mfite. Naho gatereka ngure inkweto nyige. Izi za murumuna y'inde wazimuguriye? Ni njyewe. Niwe wazimuguriye. Ukora iki usura umunyeshuri? Ndi umunyeshuri. Ako nyine hari igihe njya nkora nk'ibiraka byo kwigisha skate nkaba nabona amafaranga. Ibi bintu se bishobora kuguha amafaranga nyine impamvu mbikubajije ubirimo uri no kubitoza muri umuna wawe ubona bishobora kugufasha bishobora kugirira akantu biguha eh ariko nyine nago yaba hagije kubera ko nyine mu Rwanda nago ari umukino uramenyekana cyane eh yo byagize icyo biguha biguha nkangahe byagize icyo bima ko nyine nago ngonda kwishyuza cyane kuko nshaka kwagura club yanjye eh yubashe kugura inkweto uraza ukiga kubona nta kibazo ufite abantu bangaye muri club yawe maze kugira 11 bayita ngo iki eh nayise unity unity skate club unity mukorera hehe imyitozo nago nyine ubushobozi buraboneka turahura tugakorera hamwe nyine gutya mu muhanda cyangwa tugakorera mu Maka Free Day eh no gutyo dukora kwa ko na ubushobozi buraboneka bari bose maze kwigisha ubona rinde muntu maze kugera ku rwego rushimishije no mu peti wanje nigisha umuna wawe niwe ubona umaze kugera ku rwego rushimishije ntabwo murabasha kujya nko mu myerekano mubone ubone nko turaka wenda ujya ahantu urabona no mwana ni muto ibyo byose kumureba ari gukora bino bintu birashimishije ntabwo urabasha kubona ahantu wowe ubona nko turaka ba ku ma expo nibiki oya ko nyine dutangiye mu tipe nigishaga ne wazanye igitekerezo aravuga ati dukore club yacu eh twabitangiye igitekerezo kimaye mu kwa 9 ku mwaka ushize ariko urumva na nyine akora nabushobozi nabo byapfa kwita biza gutyo eh ababyeyi bawe se baragushyigikira ko ubijyamo kanajyana mu mwana muto nkuyo yego eh ababyeyi bo barashyigikira none se ubu hari ibi ni ibintu umuntu akora umuntu afite club nibiki yuri kwigisha abantu nta babugwa ngo bavunike oya ako nyine abari muri risk niyo mpamvu umuntu mwigisha witonze kugira atagira risk yo kuvunika cyangwa agakomereka
Uyu muri umuntu wawe ntago aravunika? Oya. Ntago aravunika. Eh ariko nyine udusebe tworoje rwa twaratuzana. Ibintu byose uzina warabizi? Eh. Eh byinshi nzina warabizi. Uwo nta kintu wakora ngo kimunanire. Eh. Keretse tumwe na tumwe eh ariko natwe tuba tworoheje. Abantu bamubona aho mwa muri gukorera bumva bavuga ngo iki byari byose wabonye. Eh yo mubonye nyine baratangara bakavuga turi amwana afite impano abandi bakamuha nk'amafaranga ngo gutya nyine abantu baba babyishimiye bakavuga ataka kana reka tukagura bombo. Eh wowe watangiye kubyiga wabimenye ufite imyaka ingahe? Natangiye kubyiga 2018. Eh nago maze igihe kirekire. Nawe umuntu uzibura watangiye wabimenya ari ku myaka y'umwana? Undi mwana ni umwana wa Grafrere wanjye nawe bari mu kigero kimwe ariko nuko uyu munsi atabashije kuboneka ariko narabizi. Bari amweto. Hagabagwa hose? Wapi na gatugo harabizi. Ngaho turebe. Kuturu Rugendo TV. Rugendo TV Talent Detection dusura abana batandukanye bamwita Saveri ugiye gusimbuka abantu batatu ntabwo bufite tuntu dukuru te ngende kubona byandenze uraza no kunyereka ukuntu wirukanka na speed urabinyereka ariko ari umunsi umwe ngo wigeze ukubita akabuno hasi uravunika aba bantu urabasimbuka aba urabasimbuka cyangwa urabagwaho ndabasimbuka turebe ariko mfite ubwoba tamaye nka ehe bamwita Saveri umwana muto cyane wibitse w'impano ampaye nka tuba twaje muri cya gikorwa cyo kureba impano zigiye zitandukanye ampaye nka bya bintu nibyo koko arabikoze umwana muto bita Saveri gira gutya ariko uranyemeje niko njewe ndi kubona bino bintu uri gukora bidasanzwe uba wumva bisanzwe uri kumva nta kibazo ufite nta bwoba oya Nasi ku ishuri. Ku ishuri abana mwigana bazi kubikora ibi bintu. Oya. Uyu ku ishuri wa witurije uri kwiga. Ukunda kwiga se? Ari wagwitishamo se kujya ugenda kuri sketch no kwiga wahita mwiki? Byose. Byose. Niki uhita niki ukunda cyane? Kwiga. Kwiga. Uje wumva se n'ukuru uzaba iki? Uzaba ndi? Niyo mushaka kubikira kwiga kugira ngo uzabe ndi? Ende nzaze nka coach. Eh? Na coach. Oya, apana sketch kujya ku ishuri. Uriga kugira ngo bizagende ute. Uzaba umutica. Uzaba umutica. Urumva ushaka kuzigisha. Eh. Ah, kwigisha ni byiza ariko. Eh? Bumva ari byiza kwigisha. Ntabwo uranyereka akantu ko ahantu ujya umanuka ufite aga speed ni hehe? Hano no hamanuka n'ahandi henshi turamanuka. Hariya. Tugere iyo turebe.
turacyari urugendo TV ni muri cya gice bita urugendo TV talent detection aho tujya hirya no hino tukazenguruka mu bice bya bitandukanye turi gushaka impano uyu munsi mpuye n'indi impano cya ninkubwira ngo impano ja wemera koko kwemera gushyira umuntu muri kuri kamera z'urugendo TV nuko aba yabanje kutwereka ko ashoboye amwita Save n'umwana muto w'imyaka 6 ariko ibintu akora murabibonye ni ibintu biri ku rwego rushimishije cyane avuga ko yigishijwe n'umuvandimwe we ibi bintu kubyigisha muri umuntu wawe umva ashaka ko azabiki ucaga ko mu Rwanda ni haramuka ageze amarushanwa ya skate azaba champion ku rwego rw'igihugu azabishobora se ndabona azabishobora ko ni impano imurimo ni iki kintu ubona ubura wenda ari nk'umuntu mukunze urebye ikiganiro kumva yamufasha yagufasha iki yamufasha iki yamufasha nko kumubonera inkweto inkweto nicyo kibazo ushaka no gutera inkunga club yanjye watanga fashanya ama skate kuko arimo abapete bajya bafite talent ariko badafite inkweto Save we nta kindi kintu usaba abantu badukurikiye ushaka iki bagufasha iki kubaza duzindi skate nshyashya ushaka kuba zirahenda se zigura ngahe skate nk'iyiwe yayibonera nka 80 80 ntabwo ntarubwo ari menshi cyane ari abantu bakunda impano ari abantu bashyigikira impano bashobora kumufasha bashobora kumufasha bikarangira nitahire nta kibazo uranyemeje ariko kabisa uranyemeje kuraje Imana ishyigikira impano yawe ngiye kujya ngukurikira nanzaza no kugusura muri club ubujya nzagusura undebe uburyo impano zawe wigutundi tuntu butani ngaruka kuzanyera kutuntu tutandukanye n'utwanyeretse uyu munsi sibyo okay reka nshimira umuntu wese warebye ikiganiro reka nshimira umuntu wese ukunda impano z'abana bo mu Rwanda uyu n'umwana muto bamwita Savel nawe ni impano itandukanye n'izo nisanzwe mbereka umushyigikire haba ku bitekerezo ndaza kubaho uburyo mushaka gushyigikira na club ye agarirwe na mukuru we Imana ibahe umugisha cyane urugendo TV keep watching